ikaza kuri igihe.com ikaza kuri igihe culture ikaza ku mbuga nkoranyambaga zose za igihe cyo bigusaba no kugenda ugakora like share ndetse ukaduha n'ibitekerezo ariko hagati aho ngaho usangiza abantu inshuti zawe content yacu kugira ngo birusheho kugenda neza hanyuma rero uyu munsi ufite umutumirwa yitwa Amaji de Black Amaji bimeze bi meze neza cyane umeze neza ndashima imana kuva nyumeka Imana ishimwe kabisa. Ufite indirimbo nshya? Yego. Iteka ni iteka duhura ufite iki? Riga burya kuza kuvuga udafite icyo uvugiraho. Kiba ari ikibazo. Njya mbabona benshi bibaraguza gusaba kuvuga. Ni ugupfa kuvuga. Bamwe babyise ubusesenguzi, abandi babyita uko bashaka ariko tugomba kuvuga uko twumva ibintu ariko kuri uyu munsi ndi kuvuga ku byo mfite bigaragara. Okay. Indirimbo yitwa? Irobo. Irobo. Yego. Rekamere ku irobo kubera ikirobo irobo ni irobo ninyigereranya na nurumia mu buryo bw'amafaranga mu biro nkayigereranya nyine nk'akantu gaciriritse kuko munsi y'irobo nkeka ko abahanga mu byibyo harimo kantu surobo konyine nusurobo ariko urumva nusurobo yaba ari indirimbo yitwa izina rinini bisaba rero kuvuga ngo ni ritoya irobo numvise indirimbo ubihuza nuko turabakorera ariko muduhemba make kandi twakoze imirimo myinshi bira nukubera nyine ubushomeri kuvuga uti sinsubiza amafaranga inyuma ukahatakariza imbaraga nyinshi ukemera ugahembwa make so rero ni muri iyo sense nanyujije mu ndirimbo ni true story true n'umuntu wakoreye guhemba make twese mani nawe nuko umwe mutabivuga ni wowe ibiriho nanjye bindiho akore firigo se cyangwa umuziki mu bantu okay ni indirimbo iri kuri EP nabonye yitwa EP yitwa EP yanjye yitwa hip hop hip hop yego kubera iki hip hop hip hop ni nka culture ni nk'umuco ni nk'uko nyine wakumva abandi bantu nyine urabona muri urabona tuvuge nko mu mikino hari football hari football américain hari volleyball hari basketball no mu muziki rero nuko ari reggae ari R&B hari rero nagerageje kubyita injyana nkoranyitirira EP yanjye EP ya ikindi ngiye gusohora album mu minsi igiye kuza nshimira abatera nkunga turi mu biganiro ko bazamfasha n'abandi bashaka ko dukorana mfite abahanzi benshi banyemereye kuzaza sinavuga itariki ariko ni vuba ntabwo harimo amezi abiri nkunda ukuntu abantu basigaye birekura mu gutera inkunga music nyarwanda so n'undi wese ushaka ko twamamaza ibikorwa bye mu gitaramo cya Amaji de Black album yitwa ibishingwe nimero zanjye murazizi nizazi 0788 415 19 iyo uteye inkunga umuziki nyarwanda hari abahanzi benshi nzaba mfite dukora muri industry imwe bumva nanze kuba mentioning kugira ngo nyine hatagira uwo byanga yes kuko urabizi bya music yacu na album ya kangahe na album ya gatanu yeah iheruka yironshingiye kuri stade ntibyagenda neza na nyakwigendera uri kumwe na Jay Polly nabonye na manager Bosco wari ubiri inyuma icyo gihe nawe iminsi atorohewe ararwaye haciyemo imyaka myinshi uronshi inziriya bitagenze neza nibyo byo byaraguciye intege okay mu buzima hari akantu ntago buri indimi tuzizi neza bakavuga ngo ni up and down ni hasi hejuru hasi hejuru natwe rero muri music harimo hasi hejuru so ari igihe utegura nko kubaka inzu ugiye kuzamura ukumvaje icyorezo hakaba guma mu rugo urugero ntabwo umufundi kubera ya nzu wateguye ufite plan azava mu rugo kubera ya nzu yawe azakurikiza amategeko ngenderwa so ntabwo ari njye nyine twese muri rusange nk'abahanzi hari igihe umuntu agera agafata pause akareba uko ikibuga kimeze bitandukanye ariko n'ubu hari umuhanzi ejo bundi ndamukundira yitwa CEO ngo kuri iyi nshuro nari umwanda CEO Trap wongera ubyita umwanda wongera urakara kuko ikibugu kirateguye igihari ni ugukora
kandi wateye indobani mu mazi ni urobifi okay ntago ufite icyambo icyambo urakize icyambo bimwe ushyira ku kundoba ukakegura kangura gafata mwifi ngwi ikivuze mwizina ngo ntubukirobye wabona mvuze ibi ntubukiro simbe kiro ikiza nturi umurobye hoje no bantu turabarubamo anyway sorry ni album navuga yuko reka mite mbere yuko nyataka cyane ni iramenetse bantu ihisimeneka sorry ariko hano turi mu mugi imenekeye mu mugi n'ubundi ari tujya gukoresha oje okay amafaranga ari ibintu biriho oje muze harije taburi guranga ni nka gakenze nagari menshi awa kama ngo dukomeze ene twikomereje ni ndirimbo akoranye n'umusore witwa Rodi yego album rero ukivuga kuri album n'ubundi mvuye ku ndirimbo akoranye na Rodi n'umusore mushyashya nawe ndaza kurarikira abantu kuza kurikira ikiganiro turi bugirane yego kujya bamumenye ni album iriho abandi bahanzi yes ariho yago yago pondat promoter mwakoranye no ubwo turi mu buhanzi eh hari yago umunyamakuru na promoter ariko hari na yago umuhanzi nkuko nawe turi kumwe nk'inshuti mu buzima busanzwe ariko mu buhanzi wenda ukabinkorera kinyamwuga nanjye nka tukabana kinyamwuga ariko turi n'inshuti yego ibiganiro twaganira tutari kuri kamera sibyo twaganira turi kuri kamera hariho yago yego hariho yago hariho Rodi hariho bita yampano na sibyoho Bruce Melody wa namusibyemo okay na yego kubera icyo musibye utari wakomeza ntago wancika kuki uwo musibye namusibye kubera ko ari uburenganzira bwanjye ikindi kutabona umwanya yakuburiye umwanya yes rero ntago nzategereza ko abanyarwanda bazategereza ko Melody akora ibikorwa bye nkabona kubatamo no wamukuyemo wamusimbuje nde Rodi wese umusimbuza Rodi amen warugikomeza ndaje mbigaruke hariho ehe wasibyo Bruce Melody abandi ariko ndifuza nintabona Ariel Ways mu kurangiza proje zanjye ndashaka Rine Sane hagati yabo babiri wenda pe okay god so uti nasibyeho Bruce Melody njanye hano heza nanjye haraho yansibye ubwo rero ndukwara sibaye have haraho yagusibye sahamagara izu Ali Pacino asa nimero de wagusibye ko indirimbo ari yazizo nta gitangaje nkuko iyo ndirimbo bansibyemo uwagombaga kuyiririmba nasibye haje undakayiririmba nkuko nayanditse niwe wari wayanditse fo hajya yitwa nitwe babi nitwe babi yeah aka ba Bruce Melody uyu munsi reka mite nanahera aho ngo singe kure twimugarukaho cyane kuko impamvu mugarukaho ntabwo nshobora kuvuga Bruce Melody ngo ntandukanye Bruce na Maji ababizi mu itangiriro rya Bruce Amaji afite mu kuboko ariko uyu munsi umubano wawe na Bruce ntabwo umeze neza uyu mubano umeze umubano umeze neza usanzwe wo mu muziki wo mu muziki ndi coach gayeru cyene umeze neza gute waramusibye nuko atarahari nyine kuba dahari nuko azuba emireka nkubaze ubu kugihe nimba nagiye wenda muri Afrika yepfo uzategereza kugira ngo ngerure kuri inkuru ari uko amaji amaze amezi atataje nzaba nkora izindi ariko nizeye ko igihe uzazira nza tuzakora igihe utinze n'ubundi tuba tuvugana nta muntu nabwira ngo amaji naramubuze tuba tuvugana rero ko iyo twebwe umuziki tugira pressure sa tutabeshye nyewe na Bruce muravugana neza kanze muhamagara wakumva vuze ngo buretse ndi mu kazi kandi nanjye ndi mu kandi sibyo kamure bumbaza ibindi ndi kure ni mirozi reka ngaruke kuri iki ngiki wari ukivuga uti ni nge coach gaye rukene ubwo njewe asa emi reka nkubaze Facebook nayo ndayizi asira Facebook nago ikunda ndayikunda kubera iki kubera ko yagiye ikora ibintu rero hari Facebook hari na Twitter ariko byose bihera hasi okay watangiranye na Bruce Melody ari Bruce ni umuhanga cyane kandi uko twagiye dukura twagiye tugira inshingano zitandukanye ariko sinatuma nyine we akora gusa nanjye ngo mbe ntuje mu gihe twaye dufitanye ibyo tugomba gukorana niyahinduye management urumva nyine biba bihindutse rero sinahagarara
bamwe bati amani bamwe bandi bamwe bamwebwe bamwe ndimo yego bati igihe amaji yarakeneye Bruce yarakeneye amaji cyaje cyahiti ya amaji Bruce akiza ariko hiti ya amaji ni iyi icyo gihe mvuga Bruce yarakiza mu muziki wowe wari uri hiti sibyo none ubu navuye hiti baboretse sibyo ndinde wabivuze icyo gihe wari hiti icyo gihe wahoze uri hiti oya Je suis un peu plus jeune que moi. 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 Je yinkuko y'umusibye naramuse ntago namusibye ku rwango yarabuze ne uhita umusibye ni rwango iyi ntebe mbuzeho nkakubwira ngo nagiye wenda kwishyura minevari y'umwana atanyicaza aho rudi rudi cyangwa ugashyiraho fireman cyangwa ugashyiraho undi muhanzi nose wareka gukora akazi oye yes okay so mu byukuri umubano wo ku ruhande nisa nta kibazo pe nta kibazo gihari okay ejo mundi nabonye muri interview yakoze Bruce Melody avuga ati amaji niwe yaranshukaga nkagirira ishyari Christophe oya iryo naramushukaga ariko hari ikintu kitwa ishyari hakaba ikintu kitwa ishyari ryiza nta shyari ryiza ribaho ni ishyaka ubwo ahubwo ngo yabivuze nabi hari ukuvuga ngo iyo uri kubwira umuntu ngo urabona iyo umuntu akora ikintu nk'iki nyine ukakimwumvisha kugira ngo yumve ukuntu yapeza nawe agakora yego ngira ngo nibyo bintu bavuze nibyo koko ariko navuga ko revo byamugejeje ahirenze tu akwa mushukaga kugira undi mwana naga ari ishyari ryo kuvuga ngo ibiki ngo mwange oya umva uko abandi bakora twari dukenye mwana byihorere mukiba muri Black Gang no ngabwira ati se ko mbona uri kuririmba neza nkumbona ariko yari ari mu maboko aremereye bro Christophe yabaga muri Kina Music ntago rero Black Gang na Kina Music byagombaga kureshya sicyo amaji wa managingaga Bruce Melody oya twari inshuti inshuti bisanzwe nkuko bimeze nta gihe nigeze mu managing mwari inshuti ariko iyo wiherereye ujye uvuga utari ku bundi buntu nsinko y'indezo oya ngo ari muri football wahabwa indezo oya jewe ahubwo coach Gayer ndamuveba kuba yarigishije Melody gukunda amafaranga kuruta urwego yayakundaga kubera iki se n'ese umuntu yavuga ngo nago yanatanga tipu none se kwitanga ni agahato si agahato none se ariko hari ukuntu umuntu agukora mu mutwe akakwigisha kutayitanga kandi uwo mutima nari nkukuzi mbega Bruce hari ukuntu wari umuzi atakimeze yes kandi sinako yagombaga gukomeza kumera nk'uko nanjye uko yaranze atari ko nkimeze yahindutse ko iki yagize inshingano z'Imana iburiya kugira management cyangwa kugira abantu benshi mukorana team hari ibintu nyine baba bagufasha wowe utagishoboye kwifasha ni ukuvuga ngo iyo ndi gukorana Melody hari ibiryo yakenera kurya ntagura hari indege akeneye gutega nanjye nta nakwitegera hari studio men bigenda bikura yes okay bivuze ngo rero nta birenze ariko njewe nishimira intambwe umuntu aba yarageze hanyuma tunakomeza ugakara kamera dikanyuzemo kubera ko byari ngombwa ni inshuti yawe ni umuntu mwabanye igihe kinini ntekeza ko hari ibintu byinshi muziranyeho kuruta uko twe tubizi kandi ni mwubwanye umuntu si na ngombwa ko mubimenya ntabwo tuzanabimenya wenda nta wamenya oya rejya yabivuga nawe hari igihe ubivuga oya ibyo mu muziki ibyo tuzajya tubivuga naho si bisanzwe hari ibindi se ubundi bitari byo mu muziki muzadusure mu rugo iwacu tubibabwire hari ibindi se bihari bitari byo mu muziki yee birahari byinshi amabanga yacu tuba dufitanye mu mwarakuranye Kanombe wa mugana mubiziranye si ngombwa rero ko bumva ariko imiziki asundi yaje muri Black Gang nk'umuhanzi yego n'uso si yaririmbaga kiriya gihe ahava nk'umuhanzi yes cyangwa ahavuye nka producer byose twagendaga tukora imvange wiremeye umwana yes buriya Melody azi no gukora telefone
Eh? Oya. Nanjye kandi nawe nabyize kandi twarabimenye. Niwe wabyigishije. Icyo gihe nibwo hari haje phone zijya mu SIM card ebyiri za USB. Ari gihe haje phone zijya mu SIM card imwe. Ehe. Ebyiri ariko hagakora imwe. Ehe. Kuyidekoda. Abantu b'abatekinisi barabize. Ehe. Kuyidekoda bikaba ikibazo. Twitwara zidekoda. Icyo gihe. Ehe. Melody nawe akagufasha. Na firigazi kuzikora ariko yahise abivamo. Icyo arazi cyane icyo gihe ni ikihe? Yarazi gushaka amafaranga kandi n'uyu munsi aracyayahiye kandi no kuyabona kugira ngo amuveho kikaba ikibazo ahubwo wamukuraho imbyiro aho kumukuraho umufunga kandi arabikwibwira wamwigishije gukora telefone na firigo hari ukuntu Melody ubundi afite ikintu cyitwa kwidokumenta ha hari akajambo yanyigishije kitwa how to do what how to do interview you have to go document. At village and you call Amy and the cameraman and you talk with him ubwo yahitaga avuga ati Amy nimero ze nizi mu mugi umumotari ungezayo cyangwa se umushoferi n'uyu n'ukuvugana nawe first of all I have to call Amy how are you Amy ndashaka interview ibyo bintu rero yagiye byiga ku buryo yigaga no guteka kuri Google ariko njye nkakoresha icyo bita njyewe nakora direct ntago n'ubukane nikomeze njyewe nkunda gukora ibintu nyine nkabikura ndi kubona ko ndi kubikura akamwe ariko iyi soft nabonye ukuntu bayikoresha ntibirebe nanjye ubinyigisha nibyo rero ejo ndi yavuze ngo amaji byaramunaniye gukoresha Twitter kuko tutakiri kumwe byegeranye nta rusi nabimenya gute asa ntabwo ugiyikoresha nawe ubu ntiyamenya gukora firigo eh ntugiyikoresha Twitter ntabwo nyikunda wibera kuri Facebook na Instagram. Oya ni WhatsApp na Mobile man. Ni WhatsApp na Momo. Nta bindi. Ibindi Instagram nayo nshyiraho rimwe na rimwe. Ahubwo muze kumpa amafoto tutu. Baguha amafoto n'aka video urambikeho. Yego. Hanyuma ni Bruce n'ubundi mwabanye muri iriya myaka uyu munsi uko ahagaze ni Bruce ubona gute amaje. Oya Bruce yakoze umuti. Tujye twemera kandi I respect him. Yarambwiye ngo hari nijoro nko mu masaa cyenda z'ijoro twicaye mu modoka ngira ngo nimba twumva ari bubyibuke andi kumwe n'ubita Claire Karara niko basigaye bamwita Karara waremusi n'ubu nemusi n'ubu banza kiremusi icyo gihe yakoraga mu ruganda nashaka kwamamariza rw'amatelefoni ahari ukuri barakoze nene iyo mvuze ukuri ubwo ni Karara ubiri ubyumve na Melody nanjye okay arambwira ngo mwana uyu muziki wo mu Rwanda ninjye uzawukura mu Rwanda nkawugira international hari kera gifite wenda zawe uzandabure komsa akiri kwa fazo Mava fazo ariko wenyine iyo niyo target yarafite ndamubwira se gute mwana tuzabibona ariko ubu turi kubibona you are proud yeah I'm proud of him bro n'umuhungu navuga ko wakuje kuri mukuru umugabo n'umugabo nako sorry n'umugabo navuga ko wakuje kuko ntekeza kuri mukuru kumuruta rigiye mwari kumwe waramurutaga ubu ngo bahageze ama usibye ko ari umuhanzi mugenzi ari kuri na mukuru we nihe na mama mugira iyi kumva ibyo abantu bamuvugaho biri negative nkuko yavuze ko agomba gukora ibintu bye ku giti cye akomerezaho ikindi ni umuntu uzi gufata umwanzuro umuvuye ku mutima ntawe nigeze kurwana nawe turi gupfa kwa tampostingi murarwana byo kurwana eh nari nasohe yihe ndirimbura mufatana mu mashati oya yatubwiye umubonsorane rura baranjuguye oya muri mu kabari kimironko munsi ya gereza ya kimironko ndabwo se mani kutampostingira
arambira ati rero njye mfite ukuntu managing ibintu byanjye bro ndase ni wowe tuziranye mamura seri je nubwo instazari zije biki ahita mbira ngo edayeri bagusohore uti bansohore yasinze byagenze bite niko nari busohokeze ibyo gupostinga bireke ariko sinsuka aha twese turi kugura baransora ndasohoka neza usohoka n'umutima mwiza ariko atari kubushake ariko naje kumenya nyuma nyine afite ukuntu managing ibintu bye nagushobora kuba postinze ifoto ya Yemi wenda event agiye gukora guhita ushyiraho n'iyundi muntu kuko nawe yari afite indirimbo ngira ngo ni nk'icyo gihe afite indirimbo cyane bisaba kwijijisha ubwo nuse nagiye wankiriye nagaruka babikora urumva nyine nagiye muri ibintu by'ikoranabuhanga ndi ni dadje narababaye nyine n'ubu ndacyababaye n'ose byararanje kandi mubanye neza oya mu buzima busanzwe nahari ariko ubwo umuziki afite umuziki ukuna ukora kwe nanye mfite uko ngukora kwanje ariko mu buzima busanzwe ubona mu muziki ntago mukeneye ubufasha wose ko yanyeneye kuri arena nyine ubu ngubu ntumukeneye ndamo kangiye kuronshinga ndamo cyane ahubwo nyakubaho wamusibye naramusibye mu ndirimbo nye none ndirimbo ngibyo se nyakubaho coach gaye wampaye umuhungu basi muri launch ya album yanjye akamfutsayidira nubwo wamusibye namusibye mu ndirimbo yanjye ariko uramukeneye nago namusibye kubera urwango namusibye kuko atarahari nye none coach aramufasha yamujyanye Nigeria emi ukeneye kumva hip hop ya maji batagarutse nzakomeza ntegereza tegereza turanye na heba indirimbo ziri kuri EP ino niyo ya mbere usoho ya mashusho yayo hariho indirimbo yitwa akanyenyeri mfiteho yo bita nangaye mfiteho yo bita depression depression wakoranye na Young Grace mfiteho ni ingi ipata nako ipata iri kuri album ni ya Rodi na Mavis byose nibyo muri bo ahubwo mfiteho iyi ngiyi nyine irobo okay mfiteho ni irobo irobo niyo ugiye gusohora video yego izindi za zira zirimo baya gopo ndate oye ziri kuri EP nizo ngizo yego nyine nta video uzazikorera nzaziko nayigeze ngo wabivuyemo njuga se akaba amazi hanyuma album wavuze ko bitarenza amezi abiri ubwo ni ryari amaje ndashaka kuyikora kuri anniversaire yanjye anniversaire yawe baryane ubwo naba mbivuze kandi ndaza kuyishaka n'ubundi ndabivuze uze kumva indirimbo yitwa uruhinja urabimenya birimo ku ijoro nanjye narasesekaye kuko sinari fanga nta ubusi wari ufite ariko ndashimira ko abaterankunga bari kumva uburemere bw'abahanzi duhura nabwo bwo gusohora ibihangano ku buryo bagutera inkunga mfite abaterankunga bakora imigati mfite abaterankunga bakora amajuice ndabashimira mfite abaterankunga namwe nk'abanyamakuru mfite abaterankunga benshi mfite n'abafana b'abaterankunga kuba yumva ko yaza kugusapota ndashimira n'abahanzi bamwe turi kuganira bakambwira ko bazaza bashobora kumfasha na album ya gatanu na kazi kaba katoroshye ku muhanzi kuzuza album eshanu buri gihe ngo ndakwivuga ko album ari ikintu kigorana ni irihe banga maji umaze igihe kinini muri ibi okay music industry yo mu Rwanda icya mbere emi nawe kandi wajya kubimbwira kirenze ni discipline ibanga ni discipline ni ukuvuga ngo abantu bo mu Rwanda baguhararukwa bitewe n'ukuntu wigaragaje emi ntago waba bavuga ngo wirirwa urwana mu hantu hose nimba ari ukubera indangagaciro z'abanyarwanda nimba ari ukubera kubona ikinyabupfura cya muntu uzi ko nko abantu bari kunyura hano subabonye wigeze ubona umuntu winjira muri kamera ari igengesera akabareka mugakomeza ibyanyu wenda niyo ashaka kugusuhuza akaba yagusuhuza byarangiye ariko akazi kanyu kakoze ariko hari umuntu nko mu bindi bihugu ahita azagahitagara ngo mukiremo basaza ngo nanjye nateje mu urumva rero bigaragara ko ikinyabupfura cy'abanyarwanda baragikonda rero iyo uje ukagaragara nabi still nyine ni ukuba wigaragaje bagufata uko nguko
warumaze iminsi usa naho umuziki ndavuga imbere y'iki gihe usa naho ugendamo gacya gwaragiye muri sinema. Okay, nshimira nabantu twakoranye mu ndirimbo yanjye irobo na bakora sinema. Bamenya nabonye mitsutsu. Mitsutsu, Mukarujanga, Bahati Makacha. Kandi ntiwabishyuye. Yes. Anyway, turi kugenda tunagana ku musozo, nago ndi bugutindire humura. Ibya filime bite? Ibya filime bura rero ibya filime ndabikunda cyane, ntago nabigize umwuga, ariko ndabikunda theatre filime. Uzajya ubikora ubonye akanya? Oya, n'ubu ndabikora ariko ntago mbishyiramo kimeze irenze. Uruzi ko nakinaga muri za seburi koko ari ukubikunda, nta mafaranga cyangwa iki byari ukubikunda? Za ngunda, za baraba, niyo mpamvu ubona no mu ndirimbo yanjye mba nazanye abantu bakina muvi. Wabigize muvi? Yes. Okay. Hanyuma ni umuziki uvuga uti njenjeri kufite n'akandi kazi bro? Yeah. Ukora amafirigo? Amafirigo sinakubwiye ko abapeti bari gukora, abatekinisiye bari. Kampani imeze neza? Bari gukora. Ufite studio? Abaproducer bari gukora. Ufite uruganda rudoda imyenda? Bari gukora. Donc ubu ngubu ugiye gufokasinga umuziki? Yes, kuko ni wo watumye abantu bamenya. Okay. So ikibazo cyanjye cya nyuma nakomeje ngikwiye panza n'ibindi cyo nari nagishyize inyuma kubera ko kirihari. Ejo bundi amakuru arasohoka ati amaji mw'iyi minsi yasohowe nande n'abanyamakuru. Urugero? Ubu nta rugero ko ni benshi. Reka mbe nkurikirana linki za reka nandikemo amaji inkuru ziri ki. Wasomye bitarajya? Nari ngize ngo ni indirimbo ugiye kureba. Nari amakuru icyo gihe yavugaga yuko amaji ahagana hehe turagendana neza. Andikamo amaji urugo cyangwa amaji umugore urahita ubona amakuru. Ubwo ringi urahita ubibona, ntufite interinete se? Ntayo mfite. Sorry, ndaje ngusharinge. Ntacyo, reka mbe nkwibariza ibyanjye. Amakuru avuga ko umugore mutakibana amaji. Nanongeze Imana, uyu munsi urahari? Tutakibana gute se? Ngo waje kujya byita gute, waje gushaka undi ari nawe mukorana? By the way, Kim Aguilera mukorana mu bintu bya fashion? Dukorana. Ngo ni nawe mugore wawe mushya? Uzi ko nari nzi ko Bisoso akundana na Anita Pendo? Nibyo se? Warabimenye se? Warabimenye? Bisoso mu kanya turahuye kuri RBA ndamaze nayo abantu bara Sandrine Sheja narinzi ko ari Sheri wa Rutura. Ibyo ngibyo niko bagenda babivuga. Gukorana n'umuntu, umuntu wese afite uburyo abyintroducingamo. Ntabwo bivuze ko mukundana? Dukundana mu kazi. Gukundana? Uriya muranga na wowe? Nyuma y'akazi? Turakundana nk'uwaba umugore wawe. Ariko si ubwo icyo kibazo kiri kumvikana kweri? None se ubwo Bisoso yanga Anita? Oy, ariko ntiya wenda wasanga. Nanjye ntago mwanga. Ehe. Hari umugore mwakoze ubukwe? Ndanabutaha. Muracyabana? Ubwo uwa kabiri ushaka kumpa warabutashye? Oya, wasanga waranyuze mu bikari nyine, ariyo mpamvu nkubaza. Ayo ni amagambo y'abantu. Ubundaho niho wari guhera. So ngayo ngukorera, ikimugoye mu kunsubiza ibindi byose ni icy'umugore, ariko ibindi byo mwumvishe ko yaduhaye amakuru yose. Urakoze cyane amaji.